no mu gupfa kwabo hari indirimbo n'ubu iyo twicaye mu miryango tubibukiraho bajaga baririmba nk'umusaza yaririmbaga indirimbo ivuga ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa uri kurahatagera ibyago. Umukecuru wacu nawe yaririmbaga indirimbo ivuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza. Maze kuzura umwuka wera nawuzuye ariko ntaraba umwigisha. Hanyuma yabwo naje kujya ku ishuri rya Bibiliya ndarangiza mbona gutanga, ariko natangiye umurimo w'Imana mbere yuko nje ku ishuri rya Bibiliya. Ndanibuka hari rimwe bampaye kubwiriza ariko abantu baranseka kubera ubugufi bwanjye bavugaga ngo kakana noneho ngo babone ndahagurutse rwa rusengero runirungana ruruguru ndahaguruka kuri rutari ari nje batoye kubwiriza ku cyumweru mu maguruke abantu benshi babasaza bati kari akana mana yanje karagira gute karabishobora gute karavuga iki ariko narinzi kuko Imana iri bunshoboza ndatangira ndabwiriza ngonje kugaza hagati imbaraga z'umwuka wera ziramfata kaza nshaka gusimba rutari hari noneho babasaza nguzi ko kakana kabaye akagabo ukabaye akagabo umwuka wera tugira abagabo kubera kuko ni umwuka wera ubikora kandi akaduhishura ibikomeye. Ibiterane byo ni byinshi nabayemo mbona imbaraga z'umwuka wera, ariko ku myaka yanjye mike nta hantu nahurira n'uyu mubyeyi we n'imyaka afite n'igihe yatangiriye, mbese ndi nk'umwuzukuru we nka kangaye. Arabohora TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza, umusemburo w'agakiza. Arabohora TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza, umusemburo w'agakiza. Tubahaye ikaze mu kiganiro bakunzi ba Arabohora TV. Uyu ni umwanya mwiza Imana iduhaye kugira ngo twongere tuwunezererwemo. Hanyuma nkuko muri kubibona turi kumwe n'abakozi b'Imana bakomeye cyane. Turi kumwe na mwarimu Betty na Pasiteri Mudagiri. Murakoze cyane mu kiganiro. Nkuko muri kubibona harimo amavuta menshi atandukanye. Mwarimu Betty, umeze neza? Meze neza. Soza abantu badukurikiye. Yesu ashimwe. Abantu badukurikiye nawe basoze papa. Muraho neza kandi Yesu ashimwe. No umugisha ukomeye turi kumwe n'umubyeyi niko navuga. Ku bantu badukurikiye rero iki kiganiro tugiye kwibanda cyane ku gitabo Revera Pastor Mudagiri Nowa Tabazi yanditse avuga umuhamagaro w'Imana. Pastor, iyo bavuze umuhamagaro w'Imana wowe buriya washatse kuvuga iki? Umuhamagaro w'Imana ku bantu badukurikiye buriya washatse gusobanura iki? Urakaza cyane. Nashakaga kuvuga kuko Imana burya irahamagara. Hari umuhamagaro w'uburyo bubiri. Hari umuhamagaro Imana iduhamagara muri rusange. Uwo ni umuhamagaro w'agakiza. Imana ihamagarira abantu gukizwa bakava mu byaha bakakira Yesu nk'umwami n'umukiza wabo. Uwo ni umuhamagaro twita umuhamagaro rusange, kuko abantu bose Yesu yarabahamagaye ndetse ageraho avuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura. Uwo ni umuhamagaro uhamagara abantu bose, ariko hakaza kuba y'uwo muhamagaro ni umuhamagaro Imana ihamagara umuntu ku giti cye, iguhamagariye kuja mu murimo, iguhamagariye kuja gukora. Uwo ni wo muhamagaro. Ngira ngo nicyo gitabo cyane, nubwo navuze n'umuhamagaro w'agakiza, ariko cyane najanye igice kinini ku muhamagaro wo gukorera Imana. Hanyuma tutagiye kure cyane, umaze kudusobanura amagambo meza, Pastor, ikigero urimo ni ikigero gisa naho kiri mu myaka iri hejuru. Warenze byinshi, wanyuze muri byinshi, wabonye byinshi. Nagira ngo udusangizeho gato cyane ku mikurire yawe. Imikurire yanjye navutse nkuko bandi bose bavuka. Nanjye mfite papa, mfite mama. Usibye ko ubwo mbaye mvuga ngo ndabafite ntabwo bakiriho. Barazamutse bagiye mu ijuru kandi nabyo ndabishima Imana. Ababyeyi banje bapfuye
barakijijwe kandi buzuye umwuka wera. Ndabishima cyane kubera ko no mu gupfa kwabo hari indirimbo n'ubu iyo twicaye mu miryango tubibukiraho bajaga baririmba. Nk'umusaza yaririmbaga indirimbo ivuga ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa uri kurahatagera ibyago. Umukecuru wacu nawe yaririmbaga indirimbo ivuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza. Ibyo rero ndabibashimira kuko bashaje ariko baramenye Imana. Navutse rero mu muryango w'abana 10, ariko ababiri bakaba baritabye Imana bakiri batoya, umuhungu n'umukobwa. Dusigara turi abana 8 uwo musaza, abahungu 5 n'abakobwa 3. Mu mikurire yanjye rero nakuriye mu bwungeri, mu bushumba bwo kuragira inka, n'ibyo kurya byadutungaga icyo gihe yari amata gusa, kubera kuko twabaga mu biraro, ahantu dutuye mu biraro nyine tunywa amata gusa, nta bindi biryo twaryaga. Twabonaga imyumbati n'ibishyimbo bigasa nkaho ari imanutse iva mu ijuru, kubera ko kubundi twatungwaga n'amata gusa igihe kirekire. Ubwo niyo mikurire yanjye, niho nabakuriye cyane mu biraro, bikuriramwo muri ubwo buryo. Ariko hari icyo Imana yari kwitegura kugira ngo mbe mu biraro izategure n'ibindi. Hanyuma bimwe mu byaranze ababyeyi bawe wibuka byakubereye inkomezi mu rugendo rwawe ni nk'ibi? Bimwe n'ibyo nari maze kuvuga indirimbo zabo. Ariko reka nongere nsubire kuri papa bukeya. Papa yabaye umuvugabutumwa, yabaye umugabo w'umusaza wiriya mu misozi twita Murenge, wa mbere wagendeye mu ndege agiye mu ivugabutumwa. Yavuze ubutumwa ahantu hitwa Bukavu. Hanyuma yabwo ba missionnaire bumvise ubwo butumwa, bumva ko bwofasha n'abantu bari Goma, bituma bamushyira mu ndege bamujyana kuri Goma aje kuvuga y'ubutumwa. Arongera aragaruka. Noneho ibindirimbo bakavuga ngo wa musaza yagiye mu ndege ngo aje kuvuga ubutumwa bwiza. Urumva icyo kintu gituma mwibuka cyane, kandi kibuka kuko yabaye umuvuga butumwa nyine. Ayo magambo yakomeje gukora ku mutima wa mwarimu Betty. Ese wowe nawe dusangize ku bantu badukurikiye, wowe mu buzima bwawe, kuko pasiteri mu bigaragara ntago amaze iminsi mikeya mu nzu y'Imana, hari byinshi yabonye ari bugende abirondora. Atubwiye uburyo umuryango we wabayeho, akavuga ati ababyeyi banjye bafashwaga n'ibi bihimbano by'umwuka. Ese mwarimu Betty we bite? Jewe ababyeyi banjye bari abakatolike cyane, abandi ari abangirikane. Hanyuma rero icyo mbaziho, bakundaga Imana cyane. Bumvaga ko umuntu abaye nk'umupadiri akaba umubikira aba yihaye Imana neza mu myizerere yabo. Jewe rero bifuzije ko naba umwe muri abo, nkajya nsavinga Imana ndi umubikira. Ariko Yesu yashimye ko nkorera Imana ndi muri rino torero rya Pentecote, kandi nta nubwo ndi kure cyane y'ibyifuzo byabo. Ni muri makeya biba ari urugendo rurerure, ariko ku myaka yanjye mike nta hantu nahurira n'uyu mubyeyi we n'imyaka afite n'igihe yatangiriye, mbese ndi nk'umwuzukuru we nkakangaye. Rero ngiye nuko byangendekeye ku babyeyi. Hanyuma nza gukurikira Yesu nyine batanahari, papa adahari, ninjira mu ivugabutumwa, ariko bihuriramo n'intambara zikomeye, gukubitwa, kutotezwa, nabiciyemo. Ariko ntabwo nacitse intege kuko nanjye nari nitabye umuhamagaro. Hanyuma ubugeze mu muryango w'abana b'Imana? Nageze mu muryango w'abana b'Imana, nakiriye neza imbaraga z'umwuka wera kuri Pasika. Kuri Pasika njya numva nafeta anniversaire y'agakiza nakiriye. Amen. Hanyuma pastor, wagiye ugaruka cyane ukavuga uti umuryango mugari nkomokamo, ukavuga uti umuryango muto nkomokamo, ukongera uti umuryango wa bugufi. Mu gitabo wanditse nuko wagiye ubirondora, washatse kuvuga iki? Nashakaga kuvuga umuryango wa papa
mvukamo. Ariko rero uwo muryango wa papa nawe ufite umuryango wa se. Yego. Urumva uwo ni umuryango mvuga. Ubundi kandi umuryango mugari navugaga uzi kuko twebwe twavukiye muri Kongo, dukurira muri Kongo, nubwo tuvuga ururimi rw'ikinyarwanda ariko kandi twara abakongomani bitwa abanyamurenge. Uwo rero abanyamurenge ni wo muryango mugari navugaga. Pastor, urakuze, ubusanze ababyeyi buzura umwuka wera, baririmba ibihembano by'umwuka bikakumanuka. Dusangize gukizwa kwawe. Gukizwa kwanje nakijijwe mu 1953. Ubwo nibwo nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Ngira ngo nanabiyabwiye kindi gihe navuze ko natwe twavutse mu miryango y'abantu batari bakijijwe, kuko papa na mama ubwo bari batarakizwa. Nagize imyaka ndi mu myaka hafi 10 afatwa n'indwara. Iyo ndwara irambabaza cyane mu buryo naryamaga nijoro kumva mfite ubwoba kandi nkumva n'ubwoba bwo gupfa. Noneho ababyeyi babonye ukuntu narwaye bagaragaza kuzana abapfumu. Abapfumu rero baragerageza kumvura mu buryo bavuraga, bandasaga ku mutima, nuko nyine hari ishati n'ikoti, ariko urebye ku mutima cyakora ubu nsigaye ndeba ngasanga za nkovu zarashize. Ariko habaga indasago nyinshi ndetse no mu mugongo. Ariko ntacyo byamariye, ntacyo byamfashije kuri iyo ndwara, ntacyo rwose. Ariko nyuma maze gukizwa sinamenye iyo ndwara yagiye. Amen. Nubu ntayirongera no kugaruka kandi ndizagaruka. Amen. Kuko hongeze ntabwo yabikigaruka. Hanyuma urakizwa ibijyanye no kwakira umwuka wera. Umwuka wera yakumanukiye ate mu buhe buryo? Umwuka wera yamanukiye ntarabatizwa mu bubatizo bw'amazi. Kuko nakundaga gusenga. Ndaruha ni hakuza njya gusengera mu gashyamba njyenyine, kagenda nijoro, kagenda manywa. Umunsi umwe hari ku cyumweru, abandi bantu bajya ku rusengero gusenga, kuko aho twasengeraga hari kure. Uziko n'ubu ngubu aho ntuye ni mukuvuga ntariko uziko nasubiye kandi harya natangiriye, kuko ntuye kure n'urusengero. Icyo gihe twara dutuye kure n'urusengero, no bikaba ngombwa kuko bamwe bajya gusenga cyumweru kimwe abandi bagasigara ku rugo. Uwo munsi ngewe bihurana nuko ari ngewe ugomba gusigara mu rugo. Sigara mu rugo. Ariko ngo sigare mu rugo nkagira agatabo gatoya bakita ngo n'umutima w'umuntu. Nagatabo gato cyane. Nubu ndagafite mu rugo iwaje. Gato cyane. None muri ka gatabo nguma kureba amashusho y'abantu. Ndeba mu ishusho ya Dawidi. Numva ndamukunze cyane. Numva nshatse kumera nka Dawidi. Ndanaruha ndabiririmba mu ndirimbo itazwi, ariko njewe mpimbye njyenyine. Ndaririmba ngo Mana uzamfashe mbe nka Dawidi. Sibyo ko nyuma naje kubona amakosa ya Dawidi, ndavuga ngo Mana uzangira ushaka, kuko na Dawidi afite aye makosa. Ariko sinkaje muri ayo makosa ya Dawidi. Ariko icyo gihe ndaririmba cyane ngo uzampe kuba nka Dawidi, uzampe kuba nka Dawidi. Noneho ngonje kureba mbona amasaha yagiye, sohokana inkongoro njya kuzoza. Igihe ndimo noza inkongoro zambishima Imana, kuko umwuka taza yangiza. Nshizemo ukuboko mu nkongoro umwuka aramanukira. Amen. Noneho icyo umwuka wakoze ni iki? Kwa kuboko kwarimo ya nkongoro kurazamuka. Inkongoro ije hejuru. Ndavuga ku ndimi ndazi, ndahayimenya n'ibyo ari byo. Ariko gusa nzambwira abantu tubungubu ndi mu kubona amazu nabonye icyo gihe. Twari mu cyaro, icyaro kibi udashobora kumva. Ariko kurya mbaye mvuga ku ndimi kabona amazu yubatse akava hasi akagera hejuru. Bagasakaza amabati asa n'icyatsi. Icyo gihe nta mabati twagiraga. Noneho kirasisi aha niho mu ijuru se. Nemezanya n'umutima wanje ngo nabonye amazu yo mu ijuru.
ariko ubu niho nza ngera mu byo mbona ntabwo nari nagiye mu ijuru ahubwo nari nagiye mu migi yo mu isi yari iriho noneho muri kwa gufatwa na za mbaraga umwuka hayamvugisha mvuga ku ndimi byajyanye hafi nk'amasaha nkangahe ba bandi bari gusenga baba baraje icyantangaje baza barimo mukuru wanje barimo papa barimo mama barimo n'umugore wa mukuru wanje ariko batinya kwinjira mu rugo aho narindi kubera ukuntu nari imeze n'imbaraga narindi noneho basigara bavuga gusa ngo yaboneke bo none se tubigenze dute ndaruha nsa n'uwinginze Imana ngo nireke nitse yango ngo hasi ndayitsa noneho ukuboko kwagumye hejuru ariko mwuka wera arakomeye noneho mbanyuramo hagati ndagenda nja mu kazu kanje ndaryama nzamjibuka mukuru wanje yampamagara ngo nde kuri nyana bakaminka yambaza izina ry'inyana narekuye kavuga mu ndimi noneho barabataye uyu mwana yarwaye byagenze biti nabo nta wundi wari wabatizwa n'umwuka wera ngo aramenye ibyo ari byo ndawe ari kubisobanura bukeye rero niho naje kubibwira umwarimu wacu mubwira ibyambayeho arambwira ati wahuye n'imbaraga z'umwuka wera nuko yari kwambwira ngo wahuye n'imbaraga z'umwuka wera sha kandi kuva ubwo niyo mbitekereje niyo nicaye mu wanje zanumva ntasenga ngo mvuge mu kinyarwanda umwanya muremure ahubwo ngomba gukoresha kuvuga kundi n'abantu benshi barambaza ngo ese uwo kuvuga kundi mi wazivugaho gute gusa umuntu yavuga kundi mi gwatabanje ngo yuzuzwe ntoya n'ubutunzi tuba dufite bwaritse burika muri twebwe hanyuma urabona ko muri iyi minsi bijyanye no kuzura umwuka wera bitewe nuko isi irimo kugenda yikaraga bigenda bicogora ese pastor umaze kuzura indimi muri kiriya gihe hari amateraniro wowe warigize uterana dusangiza ukuntu ayo materaniro yagenze yarari ameze muri wowe hari n'izindi mbaraga wumva ese wumvaga bimeze duha ishusho maze kuzura umwuka wera nawuzuye ariko ntaraba umwigisha hanyuma yabwo naje kujya ku ishuri rya Bibiliya ndarangiza mbona gutanga ariko natangiye umurimo w'Imana mbere yuko nje ku ishuri rya Bibiliya ndanibuka hari rimwe bampaye kubwiriza ariko abantu baranseka kubera ubugufi bwanjye bavugaga ngo kakana kakari noneho ngo babone ndahagurutse rwa rusengero runirunga na ruruguru ndahaguruka kuri rutari ari nje batoye kubwiriza ku cyumweru mu maguruke abantu benshi babasaza bati kari akana mana yanje karagira gute karabishobora gute karavuga iki ariko narinzi kuko Imana iri bunshoboze ndatangira ndabwiriza ngonje kugaza hagati imbaraga z'umwuka wera ziramfata kaza nshaka gusimba rutari hari noneho babasaza nguzi ko kakana kabaye akagabo ukabaye akagabo mwuka wera tugira abagabo kubera kuko ni umwuka wera ubikora kandi akaduhishurira ibikomeye ibiterane byo ni byinshi nabayemo mbona imbaraga z'umwuka wera ndagira ngo naho murebye niyo foto iri inyuma y'igitabo murabona ukuntu nari nabwirije noneho ngira imbaraga nyinshi ndambika Bibiliya amaboko arazamuka ahurira hejuru y'umutwe ibyo byose byabaye kubera gushaka kw'Imana ese ikibazo cy'amatsiko ku bijyanye n'imyigire imyigire education Revera Pastor Mudagiri bijyanye n'imyigire yawe ho ihagaze niza amashuri abanza 6 abanza ubu narangije nkora ibizamini byo kwinjira muri segonderi kandi bifatana amanota meza pe ubwo rero nubwo mumbona gutya ariko icyo gihe nari umuhanga cyane bifatana amanota meza ariko bisanga ababyeyi banje mukuru wanje yarwaye noneho ababyeyi banga ko nsubira ku mashuri baravuga ngo ugomba kujya kuragira inka twari mu ishuri nje na murumuna wanje noneho icyo gihe babonaga kuko amashuri adafite nk'agaciro cyane nko kuragira inka noneho barambwira ngo wewe ngwino uje kuragira inka murumuna wawe abari usigara mu ishuri jewe mpita mva mu ishuri ndagenda njya kuragira inka muri kwa kuragira inka niho haviriyemo no gushaka urumva rero iby'amashuri mbandabiretse
hanyuma ikijyanye n'amashuri ya theology kwiga bibiliya amashuri ya theology yaje nyuma maze guhamagarwa ndi umwarimu nkuko kwa Betty yego nari umwarimu w'ikanisa urusengero mwarimu Betty aha tugeze ngira ngo twanzitse cyane wowe mu byo Reverend Pastor amaze kuvuga ni iki kidasanzwe wumvise waba waranyuzemo mu byo amaze kurondora hepfo? Numvise avuga ko yabaye mwarimu akiri umusore nibyo nabaye nari maze gushaka ariko nari mutoya nari mfite imyaka 20 yego ndagira ngo usanishe nawe kuko uyu munsi nawe uhagaze mu murimo w'Imana hari itorero ushumbye hari intama uyoboye uko yazamutse aho tugeze wagiye ihumva ese wowe ku ruhande rwawe sangiza abantu badukurikiye tubibutsa ko iyi ni Arabohora TV mukurikiye turi kumwe na Pastor Reverend Mudagiri Nowa Tabazi ndetse na mwarimu Betty turacyari kuganira ku muhamagaro w'Imana twakomeza murakoze jewe ikintu numvise kinkoze ku mutima cyangwa kinejeje cyane kuba yarahamagawe ari muto afite iyo myaka 20 numvise nezerewe cyane kuko nanjye Imana impamagara nari mfite nk'imyaka ntangira kubwiriza nari mfite imyaka 15 nabaye mwarimu ndi muri iyo myaka nyine mikeya nabaye mwarimu ndi umukobwa nari ntarashaka ariko nagendanye na Yesu neza avuze ku kintu kirebana n'umwuka wera numva kinkozeho jewe umunsi nuzuye umwuka wera twari mu masengesho ahantu biti Butare noneho badutuma amasositomate urumva twari turimo turangiza amasengesho imbaraga z'umwuka wera ziramanuka noneho kuvuga umunyu na sositomate biranga tukabivuga mu rundi ruri kandi nejo bundi rero Imana ihamagara neza yewe nse mvuge ngo iki kubirebana na theology nanjye nagerageje guca mu ishuri ariko mu munezero mba mfite iyo ndi kuganira n'umubyeyi nk'uyu ngana gutya yarambanjirije mu murimo akaba afite iyi myaka mpita mvuga ngo Mana nanjye uzamfashe nzagira iyi myaka nkibivuga nyibirimo neza ibibazo mbajije ndumva ntabishubije neza urambabarira rero Pastor tugezemo cyane hagati reka udusangize umuhamagaro wo gukorera Imana kurwawe ruhande umuhamagaro wo gukorera Imana dusangizeho n'ubwonje ruhande umuhamagaro wo gukorera Imana nshobora kuvuga kuko nanjye wanjemo kiri muto ndetse ndi ku mashuri muri primaire ariko sinashoka ngira icyo nkora kandi ndawushisha cyane tishuwo muhamagaro kugira ngo hatagira n'abandi bantu bazabimenya kugeza noneho mu 1962 niho Imana yavuganye nanjye ndi mu kiraro Imana irambwira ngo ngiye kuguha izindi nka ngo kandi zirutize ku bwinshi ngo kandi ndaguha n'imisozi myiza uzajya uziragiraho mbyutse tangira gutekereza uyu muntu mpaye izindi nka kandi urabizi aborozi nubwo waba ufite inkijana bakakubwira ko baguhirindi ijana wumva unezerewe gusa kugira ngo ugume ugwize umubari w'inka none ndavuga nti ariko uyu muntu agiriye neza kandi byuka nezerewe cyane kubera kuko agiye kumva zaka bukeye haza noneho abantu bashaka kuvuga ngo bashireho umwarimu w'ikanisa batora abantu batatu baravuga ngo aba bantu ko ari batatu ngo tugiye kubagirira amatora muri aya matora utambuka niwe wa mwarimu nijoro ndyamye mbona aba bantu twari twamaze kubashiraho kandi tuzabatorera ku cyumweru noneho mbona aba bantu ko ari batatu undi muntu wari ku ruhande rwanje arambwira ngo bari abantu ko ari batatu ngo bitegereze ngo uri bwambara umugozi wanje uwo mugozi wari upfunditse kuko kwa karuhande niyo nambaye nzani uko mugozi noneho arambwira ngo uyu mugozi winjira mu ijosi rye ngo uwo niwe mwarimu nje natoye ngo bari yana abandi banyu muri gutora ariko njewe uwanje natoye no wambara uyu mugozi kuko wari mutoya
kwinjira mu ijosi cyangwa wari munini wari nk'uko nyine umuntu awufungura karuvante niko nawufungura gukinjira ubwo ugasura ukabuzamura none arambwira ati uyu mugozi ufata ni uri we mwarimu abantu se batatu mwongera gucya mbona noneho wa mugozi utaye babantu ko ari batatu ariko nije ufasha tamwa nije ntoya cyewe ntabwo ndikandinda kuba mwarimu none bariya nibo ba mwarimu nibo bakwiye ko ngo njeyo cyo umenya gusa navuze ngo umugozi wanjye ufata niwe mwarimu naho bariya ni ibyabo kuko cyo turagenda nyine sinababwira sinigeze mbibabwira kuko sinabishakaga none ngo tubare gushika bagira itora uwo batoye ngo araba mwarimu ku munsi wa kabiri aza kuvuga ngo ngo birananiye sinaba mwarimu ngo birananiye ngo njewe ngo numwungere w'inka zanje nizo nsashyandagira ariko sinaba mwarimu hari ahantu ninjya kugera ha pasiteri Kajabika araza arari wanje Kajabika amaze kurara iwanje yitabye Imana ise wa Apotre Gitwaza ise araza arara mu wanje arambwira ngo twaje gushiraho umwarimu w'ikanisa icyo gihe we yari pasiteri yari umukuru w'itorero ngo ariko turaye hano mu wawe ngo numvise kuko nta wundi ari we tese niki cyabikubwiye ati nta nzozi warose none ndavuga nti reka muhakanire reba uko agira nta nzozi narose araseka atoya ati nubwo uvuze gutyo ati ndabizi kuri gutinya kuvuga izo nzozi ati ariko hari inzozi warose kandi izo nzozi nizo tuje kuzuza ngo mbone ko yagumye kubikurikirana cyane ndamubwira inzozi aravuga ngo Imana ishimwe nubwo banansengeye ko mu mwarimu ndatangira rero nkorera Imana ariko ko mpaye nkorera Imana kumva mfite umwenda nkavuga nti ko ndabwiriza abandi bantu ijambo ry'Imana ariko nkumva muri nje nta butunzi bwaryo mfite none nkora iki reka nsabe kujya ku ishuri rya Bibiliya twari abarimu benshi kandi icyo gihe batoraga umuntu umwe mu bantu 100 kujya ku ishuri rya Bibiliya kandi hakaba hari abarimu benshi bambanjirije kabona ko nubwo nsaba ntabwo ibyanjye bishoboka ngo bucye turasaba twasabye turi abantu nk'abatandatu ariko tuza gusanga bafashe babiri muri ba babiri nsanga bamfashe kubera inyota nari mfite yo kujya kwiga ijambo ry'Imana ariko mu kujya ku ishuri rya Bibiliya bisanga intambara z'ibyo twita ngo bamurere zabaye iwacu noneho rero abantu ko barahunga tekereza ukuntu mpunga ngasiga umugore ngo ngiye ku ishuri rya Bibiliya aho hantu muhategere neza kuko habaye ikibazo haba n'ikigeragezo noneho ntangira kwibaza icyo gihe nari mfite abana babiri ntangira kwibaza ukuntu turi mu kugenda duhesa abana n'umudamu none ngiye gusiga umudamu wenyine n'ababana azabigenza ate haza urwandiko ruvuga ngo ejo turagukeneye uzaje ku ishuri rya Bibiliya natwe twamaze guhunga turi ku misozi ngo bucye mu gitondo ndazinduka n'agakapo kanje ndagenda ngongere munsi y'igiti hirya y'amazu aho twari duhungiye numva ko umutima umbwira ngo ariko uri umugabo umuntu w'umugabo yasagataye umugore n'abana ngo agiye ku ishuri rya Bibiliya igihe ngiye kugaruka numva indirimbo ivuga mu mutima wanje ngo ni Yesu wangize kuba umuvandimwe w'Imana ishimwe haza irindi jambo ryo mu butumwa bwiza bwaruka rivuga ngo ufashe isuka ngo yarebye inyuma ngo ntabagikwiye uwo murimo mpita namaniruka ndiruka kandi icyo gihe nari mfite umuhamagaro sinzi uko nawita n'abantu benshi bazaga bawita ngo nibisazi na ndiruka kugira ngo hatagira undi muntu wongera kumpamagara uriruka byo kwiruka n'amaguru rwose kandi twagendaga n'amaguru nta modoka nta mamoto ariko ndagenda kugeza nise uvira hanyuma yabwo dufata inzira tuje Bukaba uriruka ugenda n'amaguru ngenda n'amaguru nk'amasanga umunsi wose twe twagendaga n'amaguru umunsi wose turagenda nje ku ishuri rya Bibiliya mbanza kwiga imyaka 2 bona gusubira mu rugo sanga umudamu ariko nsanga Imana yarabarinze intambara ni yabayita n'abana ntacyo babaye barahari nibazi
ngira ngo twaba duhagarariye Imana iraguhamagara iguhamagara mu murimo wayo ubaye pasiteri ubaye mwarimu ugera ku rwego uba pasiteri umunsi uri revera hanyuma pasita imwe mu mirimo ikomeye ubundi revera ariko noneho ndi revera uruhutse yego nawe uruhuka ku murimo w'Imana n'ubu uriho imwe mu mirimo ikomeye Imana yagukoresheje adusangiza ni nk'iyi ndashima Imana by'ukuri Imana yankoresheje imirimo itangaje kandi biza bituma nibuka Pawulo yaravuze ngo ubuntu bw'Imana nahawe ngo bwatumye nkora imirimo myinshi irutiye abambanjirije aravuga ngo ariko sije wayikoze ni ubuntu bw'Imana bwakoreye muri iyi imirimo itangaje nshobora kuvuga Imana yankoresheje ngiye ku ishuri rya Bibiliya icyabaye igitangaza nuko tujya kurangiza ishuri rya Bibiliya nari uwambere mu ishuri ryose kandi w'umuhanga bituma bamfata kuba umwarimu ku ishuri rya Bibiliya umwarimu w'ishuri rya Bibiliya nigisha abanyeshuri bavuye mu Rwanda mu Burundi no muri Kongo urumva noneho kandi nawe uri umunyeshuri noneho nari ndangije umwaka wa 4 uhita uba umwarimu w'abanyeshuri mpita umwarimu w'abanyeshuri umwarimu aho muri iryo shuri uzi ko nigishaga mu mwaka wa 1 n'uwa 2 n'uwa 3 n'uwa 4 ndangije amena cyo ni gitangaza kigisha muri iyo myaka yose hanyuma nkiraho mu mwaka wa 4 maze kuwurangiza badukoresha ikizame cy'abazoja kwiga mu Bubirigi bose batwemereye kugenda njyewe ndagitsinda icyo kizamini cyo kuja kwiga mu Bubirigi habyuka ishyari ry'abanyekongo barandwanya bavuga ngo ntibishoboka ko umunyarwanda agenda ngo aje kwiga twe duhari ngo yego nubwo ari umunyekongo ariko n'umunyekongo uvuga ikinyarwanda ubundi kandi ni n'umunyarwanda sumukongomani shyari riraba barandwanya kugeza babyishe ibyo kugenda ntibyaba bikibaye ariko sinacika intege abamisiyoneri twari kumwe barambwira ati ntacyo nubwo bibaye gutya wowe urakomeza umwarimu ku ishuri rya Bibiliya barasaba ko indi myaka 2 bafungura umwaka wa 5 n'uwa 6 ndongera ndi ishuri rya Bibiliya ishuri rya Bibiliya ngigamwo iyo myaka yindi 2 ndirangiza kandi mfite amanota ya mbere ngo ndirangize bamfata kandi kongera kuba umwarimu ku ishuri rya Bibiliya nkoraho umwaka umwe nyuma y'uwo mwaka kuba umwarimu bansaba kujya kuba umushumba mu itorero ryari ryarantumye wari uriyoboye ni pasiteri Andrea Kajabika none akaba ariko arakura ashaje asaba kuko mu bana biwe yareze umwe akwiye kuza akamutsimbura kandi muri abo bana biwe yareze ahitamo nje n'ubu kenshi twabivuganaga n'umugore wiwe ampitamo kuvuga ngo inze kumutsimbura hari mu wuhe mwaka ubwo hari mu 1978 ariko rero birambabaza kubera kuko ku ishuri rya Bibiliya nahembwaga nyine nk'umwarimu w'ishuri nka professeur bakanancumbikira abo nabashatse no kugira honje nkagendera mu modoka z'abamisiyoneri ariko noneho ngiye kuja ngiye kuja mu bijombo mu cyaro ahantu nzajya ngenda ibirometero 80 n'amaguru ndabyibuka umunsi amahirwe nagize nuko Imana kandi yari yabineretse amen inereka kuko ngiye kuba umushumba kugira noneho ngo nsohoze rya jambo yambwiye ngo nguhaye inka nyinshi uje kuziragira n'imisozi uziragiza ni yihe ni bya shuri rya Bibiliya nari kwiga noneho rero pitambyemera ndagenda ndibuka umunsi mvuga ngo ndasezeye ku ishuri rya Bibiliya umudamu wanje yararize cyane yababwira ibyo twaciyemo mu muhamagaro mwatanga ararira cyane ati twe twari mu buzima bwiza abana ko bariga turi ahantu heza none tugiye mu cyaro umva ko umuhamagaro w'Imana biba ngombwa ko tugenda tujya mu cyaro ko nawe mu cyaro twakoreye Imana bitangaza yenda nkiraho ngaho reka mvuga ibindi bintu bibiri gusa byabaye bitangaje maze kugera mu cyaro Imana
impiyereko impiyereko ryo kwafungura ishuri rya Bibiliya aho wagiye gushunga itorero icyo gihe muri iriya misozi yose ntahabaga ishuri rya Bibiliya ariko ndarifungura ndibera directeur ndibera n'umwarimu kandi ngira amahirwe nagiza abigisha benshi baciye ku birenge byanjye kandi nzambona niyo turi kumwe nabo bazabigisha nje nkavuga ngo sinabakurikira da reka mbaho umwe cyenda muramumenya n'umupasiteri umwe yakoreye hano ngo ni pasiteri Musafiri Yoheri wakundaga kwigisha agakoresha umwanya mutoya cyane ubu ngubu bari muri Amerika abo rero tugira amahirwe nabo dufungura ishuri rya Bibiliya turabigisha icya gatatu Imana yadukoresheje kijya kintangaza n'ubu ngo Imana impa impano yo gusengera abagore b'ingumba ndibuka hari ahantu hamwe nagiye icyo gihe kubera kuko hari mu cyaro noneho bikaba ngombwa ko kugira ngo ubone ibiryo nuko ubona n'inka ikamwa amata cyo nkaba ndayo mfitaho umugabo umwe arantumira ngo nze ampereze inka yo gukamira abantu ndagenda ngo nshikiwe sanga umukazana wiwe ni ingumbi igize imyaka 7 batabyara batagira umwana urumva ni mu cyaro utuzo tware dutoya bampa kuja kuryama mu nzu y'uwo mwana we kandi noneho iyo bakubahaga kibashakaga kuryama muri izi nzu z'abantu bakuru bakakujana mu nzu y'umuntu ukiri muto ufite bisaswa bimeze neza nyine ukiri mujene ndagira ngo ngeremo ndamubwira nti mama abana bari hiye ko nta bana bari gukina arambwira ati pasiteri ati nta mwana ngira ugize imyaka ingahe ati 7 none se uratekereza iki atoya ati narahebye narahebye ati imyaka 7 ati twarasenze byaranze ndamubwira nti none sinasenze ariko ndamubwira nti Imana yanje nkorera Imana yantumya so buko akaba yangiriye umutima wo kumpera abana banje amata nanje mbwiye iyo Mana yanje nkorera ngiguha abana ubu buriri bwawe ndaraho ndabusengera amarira yanje abutonyangiraho azaba amarira y'abana bawe bazaje baririraho amen ndasenga ariko mbona asa n'uwabyumvise cyane ariko araceceka kubera kuko ntawagisha umupasiteri mpaka araceceka ariko bukeye Imana irabikora abyara abana benshi yari yaragaze naho yarasiga avuga ati Imana ganirekera Imana yampaye abana benshi nyuma yaje gupfa n'umugabo n'abana bakeye ariko n'ubundi abandi barahari bari muri Amerika ubu nari nagiyeyo sinababonye ariko nyuma yabwo baje kunandikira bambwira kuko bamenye amakuru ko nari muri Amerika kandi barambwira bati turabana ba wa mudamu hari undi wa kabiri we yaragize imyaka 10 noneho we tugenda mwivuga butumwa nari kumwe na pasiteri Marehemu Kamburisha baducumbikira mu nzu ye y'uwo mudamu noneho mbaza pasiteri Kamburisha ati uyu mudamu twari tugizemo iminsi 2 noneho twabwiriza ariko twagaruka twarara muri yanzu uyu mudamu abana bagiye akandusha kubamenya arambwira ngo birashoboka kuko yoba yarajanya abana kwa nyirakuru niriye pfo nambwira wa mudamu mu mugabo ndamubwira nti mama tuzazana ubwana natwe dukunda abana tuzazana abana bagume bakinire mu nzu yabo bareke kuja kwigunga ati ntabana ngira ntabana ugira ati ugize imyaka ingahe ati madamu wa Cambridge undi mudamu gusa Cambridge we twari kumwe nkabigisha uyu watashye twari kumwe nkabigisha noneho mbwira pasiteri Cambridge ndamubwira nti pasiteri dukora iki kuri uyu mudamu burya yari umuntu mwiza twakoranye ivuga butumwa kandi turyumvikanamo cyane ndamubwira nti nje ngo wewe utekereje gute ndatekereje ngo tubwire Imana Yesu uyu mugora abantu ati kabisa nukuri nukuri muruzuzanya icyo turamubwira tuti nubona tugiye kurangiza igiterane uzazane n'umugabo wawe muze mupfukame hano imbere y'igitanda cyane ineza mwadukoreye Imana izabitura abana turangiza igiterane ahamagara umugabo aramubwira turaza turabasengera turagenda Satani burya no mugome ngo tugere mu nzira numva umutima urambaje
uriya mugore atabyaye mwagira gute imbazo wacu pasiteri ati ese uriya mudamu atabyaye twagira gute arambwe ngo nanjye nari nabitekereje ngo ariko nanga kuguca intege ngo none wowe urabivuze ngo twakora ikinyi ngo twasubira kwitwa bavuga butumwa ti rwose tuba tubaye abanyabinyoma twasubira kubikora turagenda umwaka urashira kuwa kabiri nicaye mu rugo iwanje mbona umudamu wananiwe uhetse umwana araza arambwira ngo ni njyewe wa mugore mwasenge ngo none nguyu mwana wanyu nuko yazaga mwita n'umwana wacu ngo nguyu mwana wanyu ngashima Imana kuri ibyo bintu ntabwo ari imbaraga zacu si n'ubwenge bwacu ariko n'ubuntu bw'Imana yarabashyigikiye Imana yaradushyigikiye cyane kubivuga nyine ngo izishigikira ijambo ryayo bakunzi ba Harabohora TV yakoraga kera n'ubu iracyakora se nyuma n'ukuri iracyakora bishatse kuvuga ngo abantu bafite kiriya kibazo urababwira byihuse umuturahari imbaraga zakoreraga muri pasteur muri munsi zirimo ariko batajya kugira ngo ninjye ubitanga ariko nibarebe Yesu ni ubitanga uwo wabikoraga icyo gihe n'ubu arabikora n'ubu ngubu duhaye tuvugana niba hari ufite icyo kibazo narebe Yesu kuko Yesu atanga abana pastor ivuga butumwa mwakoze mwarikoze igihe kirekire kandi mu buryo bugiye butandukanye hanyuma buriya imbogamizi mwagiye muhora nazo mwivuga butumwa ryanyu ni nk'izihe ni nyinshi cyane ariko reka mvuge nkeya imbogamizi ya mbere niyo ngiyo yo kwimwa amahirwe yo kujya kwiga wayabonye yo kujya kwiga iyo ni imbogamizi nini kandi uyimwe nande n'uwo mwene so na mwene so uyimwe n'umushumba wawe ugushumbye wari ukwiriye kureka ukabona ayo mahirwe icyo kintu cyari kunca intege ngapfa pe kandi cyajyanye kandi niyo ngivuze abana banje baje barakara akavuga to umuntu yatubujije amahirwe ntoyane mubirekere tuba turi muri Amerika natwe mubirekere gutyo uko niko Imana yari yarabonye icyo ni kimwe icya kabiri imbogamizi twahuye nazo n'izingizi nukuva mu mugi aho wari ufite ibihembo bihagije ukaja mu cyaro aho ugiye gufata isuku gahinga sinzi kuko aha hantu muhumva ariko njewe nza mbumva turahumva cyane tekereza nawe nari umuprofeseri waranize wigisha abapasiteri haba mu nzu banishyurira imeze neza kagenda mu modoka y'ubuntu noneho ngiye mu cyaro aho nzaje ngenda n'amaguru ugiye gufonda icya kabiri ngiye noneho guhinga waranahingaga narahinze pe kandi ndahinga pazo umuryango wanje n'abaturanyi ndabafasha uri revera uranahinga ndi revera ndanahinga Imana iguhumugisha hari ibintu bimfashijemo nasomaga ririya jambo ngo Paulo ngo yazaga doda amahema yego kugira ngo yibesheho ngo kandi yakoraga amanywa nijoro nabaye umurevera mba umuhinzi mba n'umworozi wiga kandi ibyo narabikoze Imana ibifashamo ariko urumva izo ni imbogamizi indi mbogamizi itangaje nuko abo twakoranaga mu murimo w'Imana rimwe na rimwe ntitwabyumvaga kimwe noneho njyewe nije mushumba kandi nije havuga ngo tugendere kuri uyu murongo wowe ufite viziyo y'itorero yego ariko uzi kumara kugira viziyo ukabwira abantu ngo nagize iri yerekwa abandi bakavuga ngo yaturaryanze kuguca intege ukumva waba ndibuka umunsi umwe nabwiye Imana ndayibwira ngo Mana ngiye kuvamo kuko mbonye bikomeye ndabivamo ariko nagiraga inzozi nababwiye ko no mu muhamagaro byaje mu nzozi no muri izo nzozi ndongera mbonamo umuntu ambwira ngo ese ngo uravuze ngo ugiye kubivamo yego ngo none se ngo ugeze mu rwego rwa Petero nibuka ko Petero we yabambwe toya ndana ubwo nzanarugeramo urwego rwe ruteye ubwoba ataho ati none unziki
ndongera ndakomeza yo kandi ndakomeza ndetse noneho icyaje kundangaza akabigihe ubona umuntu arasa nkaho yabaye umwanzi wawe pe kandi ntacyo mu kandi muhaye mukorana ariko igitangaza iyo wihanganye kwaguma muri urya muhamagara yego n'urya mwanzi arahinduka nukuri ugasanga yabaye umukunzi wawe yabaye inshuti yawe kubera kubona ibyo bakora uziko kumbi na kera muri iyo myaka izo ntambara zabagaho shetani sasi wa wundi yewe shetani koko ntahinduka ni wa wundi kandi muri kiriya gihe abakristo basaga naho kubayobora nabyo bigoye cyane kandi cyane none abakristo bo mu cyaro kandi ubundi kandi abakristo bo mu cyaro b'abakene nawe ureba ukumva niwe wakagombye kugira icyo ukora ku buzima bwawe ariko nzabishima mu Imana ko Imana yabinkoreshejemo amen nabigishije guhinga barahinga bibeshaho ubigisha gukora no gukorera Imana bibesheho kubera iki wirirwa uryamye kandi uzi ko nijoro ujya yego nese ubwo nudakoresha amaboko yawe ngo ariko pasteur ngo tuzasenga Imana muzasenga Imana se Imana ubugari buve mu ijuru abaribwo mushira ku meza yanyu n'abana nicyo kibazo rero aho hatini toya ibyo ntibibaho ubu nyine mugomba kugenda mugahinga imirima yanyu mukarya mugatura Imana kubyo mwejeje cyane barabikora rwose ndetse bamwe bagasagara bavuga bati siko pasteur no yabaye agronome aho ikindi nigisha abantu ubworozi ndibuka umunsi umwe ndimo mbwiriza mpagaze kuri rutari ndababwira nti dusenga Imana icyo gihe aborozi bapfushaga inyana zikiri ntoya hari indwara bita ngo nikibagarira kinyana ntoya cyane aborozi bakamererwa nabi bakababara none mpagaze mbaye nigisha ndababwira nti none tugiye kubwira Imana yacu niyo yaremye inka yego ireke izo nyana zacu zicyuke none jewe nibwira ngo Imana irakora ibitangaza iyo ndwara ikire gusa ariko Imana burya Imana n'umuhanga izi nzira ibihumbi amen uwo mugoroba tuvuye mu rusengero kurirana n'umugabo ugenda acuruza imiti kandi imiti y'inka ijya kuvura ya ndwara y'ikibagarira iyo nono mpitamugurira ya miti ngo bice mpamagara aborozi bose ndababwira nti hano hari imiti none ga muze tuvura inka amabwa ubaye president w'ubworozi nakoze ubwo buperezida hafi imyaka 10 hamwe n'uburevera byose kandi ibyo byose ukabikora ari nakukora ivuga butumwa cyane kandi kanakora ivuga butumwa ritari ryo mu itorero nyoboye gusa ariko nkajya no kuyandi matorero kujya kubwirizayo n'ahantu numvise abapasiteri bagiranye ibibazo mu itorero kajyayo kubakiza nane guha umugisha ni byinshi cyane wagiye kurondora kandi by'umumaro pastor mu bintu wakoze umuntu uwo ari we wese ubasha gutekereza yabigenderaho kandi byamugira umumaro ese pastor none ibyo utagezeho kandi wagombaga kugeraho nk'ibihe nabyo ni byinshi ni byinshi n'ubu hari igihe nicara nkavuga nti uwasubiza mu busore kiriya kintu nasize mba naragikoze reka mbaho ibintu bikeya gusa iyo nicaye ngatekereza nzavuga nti hari ahantu nagize intege nke burya nari umushumba nari mfite uburyo bwo kwigisha abasore uburyo bagomba gushaka bakazubaka ingo zabo yego ariko nabahaye byinshi byo mu mwuka ariko mbaha bike byo mu mubiri kandi nabo bawurimo nibyo babwire noneho birya bike ntabahaye kumva mu by'ukuri sinabashe kubigeraho ariko byari ngombwa ngo mbigereho hari ahantu njya ntekereza nkavuga nti burya abashumba kwigisha umuntu kujya kugira ubukwe tukamwigisha mu kwezi kumwe iminsi 2 ntabwo izari inyigisho zihagije kubaka umuryango ariko umuryango umuntu
yakagombye kwigisha abo basore ukabigisha nta nawe uraje gushaka kugira ngo amenye n'uwo azashaka ese nzaca mu yihe nzira nzarambagiza nte ni gute nabona uwo tuzabana izo zose zari zikwiye kuba inyigisho nari nkwiye kwigisha ariko sinazigeze kandi ko ndabona simpi nazishoboye urazishoboye kuko ndisaziye sinaba nk'ibigeze urazishoboye ariko nzavuga ngo icyo kintu cyarabaye ikindi cyabayeho cyane ni ukubona abapfakazi mu itorero kagira ubushobozi buke bwo gufasha aba bapfakazi imfubyi zikarira z'itorero ariko zikabura gifasha icyo kintu nacyo nzavuga ngo icyo ni ikintu ntabashije kugeraho ariko nkavuga ngo ubu ngubu wamba kaba umusore imishinga iriya mishinga yose dukora y'itorero nicyo naheraho kandi nakora umushinga w'abapfakazi n'abana babo kugira ngo babashe kwiga kuko bari abana b'abapfakazi babaho nabi ariko kandi Imana ibafiteho gahunda nziza amen bamwe nibo bazaba abapasiteri bazadutsimbura ariko rero tukaba twabafashe nabi sinjye wazaba gufashiriza ko ndi mu muhamagaro nkaba nkiri muto ukansengera Imana ikanyagura aho hantu tushije ikivi nanjye nkahahera byanezeza kandi byanshimisha byanshimisha mbonye umuntu wo mu itorero ukora umushinga wo kureba abapfakazi gusa n'imfubyi ariko rero hari ubwoba njangira kubera kuko hari ababikoze ariko barya imishinga y'imfubyi barya imishinga y'abapfakazi ibyo rero bigatuma nsigarangira impungenge wamaraso ko gusengera beti we nawe akayarya oya nukuri sinakoreho kubera ko nanjye mbyiyumvamo kandi numva bimbabaza usanga nkuhe nk'urugero nko kuva ndi muto namye nakira ndera abana b'imfubyi kandi nanjye ndi muto urumva nzi ingorane zabo nanjye nariyo nzi umubabaro wabo ntago natinyuka gukoraho nanjye narebye nareze imfubyi nyinshi z'umuryango n'ubu hari umwe duherutse kujya gushingira avuga ibintu birantangaza cyane ndarwanda namubwira ariko sha wabaye umugabo wo kuvuga bene ibyo ahaya ababwira ukuntu nagiye muhetse yamaze gupfushanya urumva rero n'abantu bagira ibikomere byinshi ariko bakagombye kuvurwa bagakira kuko nta bandi bavura n'itorero niryo rigomba kubavura ku kijyanye no kurambagiza abasore n'abakobwa muri iyi minsi nta kindi bareberaho aravuga ati ngewe ngomba kureba byibuze umuntu ufite ubushobozi second umuntu ufite amashuri education third umuntu ufite umuryango ibyo ni ibintu bisa naho biri imbere yo kugira ikindi kintu gitangira kijyanye n'imibanire we ubona yaragendeye kuki urakoze iki kibazo twari bukibaza umushumba ariko nsanze turi mu murongo mwiza ndashima Imana yuko hano muri KIC International Chapel dufite icyo kintu Pasiteri Izayi umuvugizi wacu yari yatangije ishuri hano ryo kwigisha abasore n'abakobwa uburyo barambagize gute wamenya uwo muzabana se wagendera kuki mbese ubwo bujyanama twarabugiraga umbajije rero ikibazo rwose numva nkunzi kuko twabibayemo hano kandi Pasiteri Izayi nanabyumva hazaba byagize umumaro abasore batinyaga kubera ubushobozi barashaka abakobwa none ngewe umbajije ngewe ngo uwo tubana yagendeye kuki nicyo umbajije ubu ahubwo niwe uzakibaza si okay ariko nawe wararambagijwe jewe wenda navuga ku ruhande rwawe uko yambwiye cyangwa urashaka kumbaza uko ngiye narebaga yes we warebaga gute warumbajije ngo wowe yagendeye kuki kuko adahari ntacyo kuko adahari kuko mwabaye umwe wari kugisubiza reka nkisubize wambwira ko yagendeye icyambere
yashakaga umuntu ukijijwe neza aricyo cyambere. Icya kabiri ariko ndumva kubera kazaza reka uzakimwibarize, reka nivugire ngewe ibyo nagendeyeho. Ngewe icyo nagendeyeho narebaga umuntu ukijijwe neza kandi uzi no gukora, kuko nanone gushaka umuntu akajya ahoza amaboko mu mufuka nka pasiteri yatubwiye asenga ngo Imana izamanura ubugari bugwe, Imana kamemo yaduhaye ubwenge. Niba uri umuhungu yaguhaye ubwenge bwo gushima umukobwa, ukanasenga, ukareba n'imico, ukarambagiza, ugashaka. Niba kandi uri umugore uri umukobwa nabwo yaguhaye ubwenge bwo guhitamo uwo muzabana, ariko ukanasenga Imana ikakuyobora, ugakunda ugasenga n'Imana ikakuyobora. Ku bakobwa rero nta n'ikigoye kirimo, wowe uburi aho urindiriye uzakubaza urindiriye uzakubaza, kuko niko ijambo ry'Imana rivuga. Rero nari narabwiye Imana ko umuntu uzaza akijijwe, ariko kandi nkanamukunda, kuko ntago najyaga mpfa gukunda abahungu, byarangoraga kuko numvaga mfite ivugabutumwa rinini kandi nkagira abambaza benshi aho ngiye kubwiriza, bituma rero nsa n'ukupye. Ndavuga ngo ngewe umuntu tuzabana ni umuntu uzansengera cyane, kandi noneho ntanamubona nkumva ndanamukunze, kuko kubana n'umuntu utanakunze rero nabyo ni ikibazo. Rero ngewe yaransengeye cyane ndanamukunda. Kumbaza rero icyo nagendeyeho, nagendeye ku buhamya bwiza nari muziho cyangwa namubonyeho. Yari umukristo mwiza, ntago nagendeye ku mafaranga, cyane yuko twanabanye nta yari ahari. Imana yadushyigikiye, ariko kandi akaba ari n'umuntu wari uzi kuyashaka. Ariko noneho aza kugira ingorane, yarayabona, arayashaka, arayabona menshi, aza no kuyabura. Burya amafaranga ni amashyitsi, uyu munsi wawe yatunze ejo ukayabura. Rero ngiye kuko ntari nararebye cyane ku butunzi, nari narasabye Imana nyine umuntu nyine usobanutse. Gute nurumva narigaga kaminuza, nanone hari igihe ubu usaba ukavuga uti uzamena none umuntu wenda ujijutse, wenda ubwo ndavuga nk'abubu nyine ko uyo wiga. Nanone hari igihe hari ingorane zagiye ziba kuri benedata bamwe, ugasanga nk'umuntu murabanye afite complex inferiority, wavuga icyongereza kumva arabangamiwe, akagira ngo uramututse cyangwa uri kuvugana n'abandi cyangwa wamusuzuguye, kandi yenda uri no mu kazi. Rero narabwiye Imana yuko duhuje byaba ari byiza kuri izo ngingo zombi, ariko kandi ntarebye ku butunzi, kuko ubutunzi bwo nari nzi ko butangwa n'Imana. Abakobwa b'ubu rero bo sanga benshi bafokasinga ku butunzi, ku mafaranga n'abahungu, ariko si cyo cyubaka urugo. Ntabwo amashuri, amafaranga, ibyo byose ntabwo ari cyo cyubaka urugo. Ikindi we yambwiye yuko yanarebaga n'umuntu mwiza, akavuga ati none se niduhura n'umuntu akavuga ati umuntu wawe ari hehe, ukavuga utari muri bariya b'imbere kuko udashaka kumugaragaza, utari proud ye. Icyo nicyo yashoboye kumbwira, ariko nkabona atari byo, ashobora kuba yaribeshye. Oya ntiyibeshye, ubu naba ari gukurikira ikiganiro gutya azongera atere akajisho yongere ashobora kuba atararebye wenda ku masura, kuko barahari beza cyane, ariko jewe ubwiza narebaga nubwo mu nzu y'Imana, kuba kijijwe, kuba tabangamira umuhamagaro w'ivugabutumwa ryanjye. Kandi shima Imana ntabwo nafayirinze, turahuje umuhamagaro, kandi ntabwo tubabaye, tubayeho twishimye, tutitaye ku bigeragezo, tutitaye ku ngorane, twumva dutegereje umwami Yesu. Iyi ngingo turiho ni nini cyane. Reka wenda kugira ngo tuze gusa n'abarimo kugana ku musozo, tubaze pasiteri mu myaka ye, mwebwe ibintu bijyanye no gushyingirwa no kubana kw'abashakanye, ese wowe ku ruhande rwawe uri muri kiriya cyiciro byabaga ngombwa ko ababyeyi aribo bakuzanira uwo muzabana, cyangwa nawe warareba ureba ko hari uwo mwahoza? Murakoze cyane. Njyewe ndi mu cyiciro cy'abantu ababyeyi aribo bumvikanaga, hanyuma yabwo bakaza kubahuza.
ariko rero icyo nje nshima h'Imana nuko njewe n'uwo twanashakanye twasengeraga mu itorero rimwe bukeye noneho ababyeyi banje nabo bari bamaze kuba abakristo nubwo byari ngombwa ngo bo bonyine bagende babaze ariko biba ngombwa ko bambaza ngo mu bakobwa dusengana uzubona ari nkande ukunze bambwiye gutyo nanjye mbabwira uwo nkunze ndababwira nzanumva mukunze kandi mungiriye neza ukansabira uwo byanezeza cyane arambwira ngo uzi ko natwe ari uwo twari ko dutekereza urumva rero umugisha nagize nuko nahuje ubwo buryo n'ababyeyi hanyuma baragenda umukobwa nawe bamubwiriya kubera kuko twasenganaga mu itorero rimwe nari umuvuzi w'ingoma abantu bakankundira n'icyo nacyo no kuririmba ubundi kandi n'umuryango wanjye ntabwo wari umeze nabi haba no mu mutungo bari batunze n'umukobwa nawe wabo nabo nta kibazo cyari kihari ariko rero ikibazo cyane ngewe cyaje kuba madamu wanjye akaba umukobwa wenyine mu muryango wabo akavukana n'abahungu 6 nawe niwe mukobwa wa 7 kandi akaba niwe mfura ya se noneho rero bakibaza umuntu bazamuha uko azabamisa urumva ni ikibazo bibazaga ariko bigezeyo ngo bababwire baravuga batari ko uya mwana turamukunda natwe byaba byiza nuko bicamo gutyo novuga ngo ndi muri icyo cyiciro ariko kandi kiyobowe n'Imana kugira ngo noneho twumvikane n'ababyeyi nabo bagende bumvikane n'abandi babyeyi kandi nabo nibabaza n'umukobwa kuko twese twasengeraga mu rusengero rumwe n'umukobwa nawe agahita yemera hari abandi nk'abanga yari amaze no kwanga kamubwira ati ndumva ntazajya hariya kandi urumva umukobwa umwe nawe gaburya bari igitangaza cyane bavuze ati sinzajya hari isaka mubwira ngo nanjye sindakakunda ariko noneho ngo bavugaho bose birahura nawe arabyemera tubona Imana irabikoze none rero ubu turasazanye nzambwira abantu ndi ibyo Imana yateguye iba yabiteguye yego harimo gukunda kwacu nyine ariko kandi harimo n'umuteguro w'Imana harimo ubushake bw'Imana hanyuma pastor wasanisha gute ura mubano wabashakanye wakorwaga hakurikije ubwumvikane bw'ababyeyi imiryango yombi n'ubu ngubu umuntu w'umusore inkumi yegereye inkumi mugenzi ye bakaganira ku by'urukundo rugamije kubana buri gihe n'igihe cyacyo n'umubwiriza yarabivuze ngo igihe n'igihe cyacyo ariko mu by'ukuri urebye ubu ngubu hari ibintu abantu bibandaho ariko bitari na ngombwa cyane bareba ayo mashuri kandi ni meza kuyareba bareba amafaranga kandi nayo ni ngombwa kuyareba sinzi ikindi yenda cyane bakareba n'ubwiza n'umuryango nyine akomokaho ariko bakibagirwa ikintu nacyo kandi kinini bakibagirwa kumenya agakiza yego kuko burya agakiza twahawe ni rusange ariko kandi ugomba kureba uyu muntu tuzajya kubana arakijijwe ntabwo yazabangamira agakiza kanje ntabwo yazabangamira n'umuhamagaro wanje nigeze kubabwira kuko hari umumisiyoneri umwe watandukanye n'umufiance we bapfuye bapfuye umuhamagaro none amubwira kuko yari umukobwa w'umusedwa aramubwira ngo bafite umuhamagaro wo kuzajya gukorera Imana muri Kongo umugabo aramubwira ati njyewe uwo muhamagaro ntawungira sinaje kubeshya sinaje muri ibyo ngibyo bazungu burya n'abana beza bavugisha ukuri aramubwira ati njyewe sinaje muri ibyo bintu sinanakubeshya baratandukana fiançailles yabirapfa kubera kuko imihamagaro ndihuye n'abandi rero kandi no minsi ndi muguhura n'abasore benshi cyane igituma mpaye mbivuga gutyo nejo bundi nari kumwe n'umwe mu biganiro twarimo tuganira akambwira ati pastor jewe nashimanye n'umukobwa w'umuturika none urusengero rwanyu namwe itorero ryanyu rya Pentecote iryo ngo ntiribyemeye none se iwe si umukristo
ntasenga Imana se umukristo wese none se ubwo namuzanye tambwa ntariko sha mu bakobwa nza mbona gusengero rwa Kacyiru wabuze mu bundi umwe mwahuza imyizere ati none se pastor nigishije uriya mukobwa akemera akagaruka nti twabana ngo mudusengere ndamubwira ntasarere umuntu ugaruwe n'imbaraga akagukundira urukundo rw'imbaraga no mu gutandukana muzotandukana ku mbaraga iyo warambwiye ati ntabwo twotandukana ati tugiranye igihe ndamubwira ariko hari akantu wataye tuba warashotse ugirana igihe na bene uwo muntu utaragira abandi baza kuko biragoye ese ubu iyo muri kuvugana mukavugana ko muzagira mariage aza kubwira ngo muzagira iyihe ati ntituragera kuri ibi none se akubwiye ngo wewe mu Gatolika wajyayo atari ko aho kumureka pastor najyayo ati najyayo ati nkazamugaruha ati twazagarukana none nkamugarura ariko namukiri wabwiwe niki ko ari wewe wamugaruka wewe ntiyakujyana kujyanye sibyo kuki wumva ko wamugarura n'umuntu usa n'ubonetse ko ari umuvuga butumwa cyane ukomeye avuga utuntu twinshi ariko numva ntabwo ari byo kubera kuko umuntu icyambere ni ukureba agakiza kuriya yego ntawe ukazi 100% ntawe ukazi agakiza kuri karihisha ariko ukareba byibura nibigaragara ukamwiga ukareba ese ameza ati cya kabiri hari aho warumbaje utese bitandukanye bite na biriya byacu biriya bintu byo kureba imiryango nabyo ni byiza kubera iki kubera kuko mu miryango ni mu ishuri hari imiryango izi kurera abana hari n'iyindi usanga yarandaritse abana babo bagire ko bashatse burya Pawulo yari umuhanga yaravuze ngo nguze ucyaha ukandi kwane abantu benshi no mu miryango iyo bashasha aravuga ngo bari kuri yarakishwe usanga abwira abana ubu njewe bamaze kuba basazana akazambwira ngo ariko papa ubwo dusigaye tuganira nk'uko kw'abana none bakambwira ngo ariko papa ngo kibyagiye ngo kiri umusore wari ukomeye nguze ukuntu watubwiraga ngo nimujye ku ishuri kandi mba mwanza ndabakubita nguze ukuntu twatinyaga inkoni yawe ariko mureba aho yabagejeje isuri nacyo ni ngombwa muzi ko uno munsi muri abantu namwe bize bakomeye none se iyo ntabagirira icyo gisuri hari ubwo mutaba mwarageze kuri urwo rwego kuri ubwo kureba umuryango nabyo ni byiza ukareba uwo muryango ese uza wigisha abana babo gute ubafasha ute cyangwa nta shuri bagira ibyo nabyo ni byiza buriya butunzi bwo nkuko twanabuvuze ibwo ni buto ni buto kubera kuko bwo hari igihe buza hari n'igihe bushira hari igihe ushobora gusanga umuntu none ari umukire afite amafaranga ejo ya mafaranga akabura cyane none kuko gariyo wari bubatseho kwa rugo rukaba rurasenyera cyane ariko iyo mutubatse ku mafaranga murayashaka amafaranga gari mu maboko yanyu nza nkunda kubwira abantu bakambwira ngo pastor ngo dusengere ngo tuzabona amafaranga kandi yego ndabasengera ariko murayashaka mukore muhaguruke mukore ntabwo amafaranga nigeze kubana n'abasore banje umwe w'umuhererezi n'undi w'umuzukuru bakambwira ngo ariko pastor abandi bari mu kubasengera ngo bakabona amafaranga ngo kandi bari mu kubihamagara bakavuga kuko bafite ibiterane byo gusengera abantu akagira amafaranga ngo none wowe ngo kubera iki dusengera ngo tubona amafaranga nayo ndaye kwa abantu bazobabeshya bazanatuma mugira ibitekerezo byo kujya kwiba amafaranga ntabonwa gutya gusa usohoke hanze wamuhurirana nayo amafaranga urayakorera ukayashaka kandi ukihangana ariko kuri icyo cy'umuryango nk'ubu tubisanishije n'ibi bihe tugiye no kwinjiramo by'ukwa kane hari abantu benshi bagiye babura ababyeyi bakabura imiryango kandi wenda bari bayifite kandi bakayibura ari bato so ugasanga rero bagiye bafata uburere butandukanye jewe mbona umuntu warezwe neza cyane ari uwarerewe mu nzu y'Imana nk'uko wabikomojeho cyane nk'abo bagiye babura imiryango kavuga ati none se ngiye ko nta muryango ngira
cyangwa se ko ntafite naho wenda hagaragara naba narabonye icyo gitsure, nabonye Yesu aduha igitsure cyiza. Nje nabonye igitsure cya Yesu nacyo muri iki gihe kuri abo bantu twabakomeza bakwiringira Imana kandi bagakurikiza amabwiriza itorero ribaha bitewe n'iryo ari ryo, bagahitamo neza itorero ryabafasha. Kadusubire harya nahoze mbabwira hari icyo nananiwe gukora. Yego. Ubona none iyo umuntu aje mu itorero atagifite umuryango, itorero ni umuryango. Yego. Kandi umuryango ugomba kurera umwana neza. Kuri ubwo rero nabo ntibihebe intege ngo batekereze ngo nta miryango dufite. Bafite itorero kandi itorero rikuye kubabera umubyeyi, rikabarera, rikabigisha, ndetse n'igihe bahaye bamubaza akanabwira n'itorero rikamushingira, rikamushyigikira muri byose kuko niwe mubyeyi wiwe cyane. Hanyuma nabonye umukunzi mwiza indirimbo ya 15. Iyi ndirimbo yaragufashije cyane kuko no ku ifoto yigaragaza iki gitabo, inyuma yaho igitabo cyawe wakise umuhamagaro w'Imana, bivuze hari icyo yari yaguhamagariye nk'uko wagiye ubivugaho hasi aho twarenze. Tugushimiye ko witabiye iki kiganiro. Imana igumisha. Murakoze cyane. Dushimiye na mwarimu Betty bwo kwitanga kwawe. Imana igumisha. Amen. Murakoze. Abakurikiye Arabohora TV, iki cyari ikiganiro twagiranaga na Reverend Pastor Mudagiri Nowa Tabazi, yavugaga ku muhamagaro w'Imana. Yavuzemo amagambo menshi akomeye, yagiye arondora cyane ku bantu bakurikiranye. Turifuza ko mwakora share ku bavandimwe, ku nshuti, muga subscribinga kugira ngo ibindi biganiro bizaza bikurikira hanyuma muzabashe kubikurikira neza bitagoranye, mukaduha na comment ku bw'iki kiganiro no ku bindi biganiro bizatambuka, uko mubibona, uko mubyumva, niki twakora, niki twakongeramo kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze gutera imbere. Reka dusabe n'ubundi umubyeyi wacu Reverend Pastor adushyire imbere y'Imana dusoza, anagenera ubutumwa abantu bamukurikiye busoza nk'icyo yabifuriza cyangwa yabasaba. Murakoze cyane. Abadukurikiye muduteze amatwi muhaye mwumva, cyambere reka mbanze nifurize abafite umuhamagaro. Amen. Byenda nabo bakiwucecetse bataranawuvuga ariko bahaye bumva Imana ihaye bahamagara. Mbabwire kuko bagomba gusaba Imana, Imana ikabasohoreza uwo muhamagaro yabahamagaye. Ubundi reka mbwire abari mu muhamagaro nabo, ahari bamwe bahaye bacika intege bahuye n'ibigeragezo. Ibigeragezo ni ngombwa mu muhamagaro, ariko kandi Yesu aradushoboza tugasoza umuhamagaro wacu. Yego nanjye bababwira sindasoza kubera kuko nkiriho, ariko umunsi umwe nzi kuko nzasoza nkabona ingororano nabikiwe. Namwe ndabibifuriza. Ubundi rero ndifuriza n'abari abajene barimo bubaka ingo zabo, kuko bagira igitekerezo cyiza bakajya basenga Imana, bakazashakana n'abandi bakijijwe, abo basangiye agakiza, abana b'Imana, abo basangiye umuryango, kuko uwo muryango gabo bazawuvamo bongere bawujyemo. Nta bushyitsi buzaba burimo n'abana b'Imana. Nabo ndabifuriza uwo mugisha ngo uzababeho. Reka dusenga Imana dusoza. Amen. Mwami Imana yacu, duciye bugufi munsi y'ukuboko kwawe gukomeye, kwa kundi wabwiye umugaragu wawe Yesaya, umubwira kuko kutabaye kugufi cyangwa ngo guhere kunanirwe gutabara. Mwami turagushimira kuko muri uyu muhamagaro waduhamagaye ubwacu ntacyo twashobora, ariko umugaragu wawe yabivuze neza, aravuga ngo nshobozwa byose na Kristo umba imbaraga. Shoboza abakozi bawe Mana, bamwe bari mu bigeragezo bishaka kubaca intege mu muhamagaro wabo, ariko Uwiteka Mana turakwinginze ngo bafashe kandi ubakomereze muri uriya muhamagaro. Fasha bariya nabo bahaye bashaka kubaka ingo. Uwiteka Mana waravuze ngo iyo utubatse wabubaka barushywa n'ubusa, ariko bubakire Mana, kandi mu uburyo bubakira nuko ubereka ko abahishurira abo bagomba gushakana kandi bazabana, bamenye kuko n'ubuzima buhoraho, n'ubuzima
bukomeza ubuzima butangaje kuri ubwo mwami uzabubakira ingo kuko ari wowe Mana, ni wowe wavuze kuko atari byiza ku muntu aba wenyine ariko abana n'uwundi kandi bakubaka umuryango wabo. Urakoze Yesu kuko ubikora kugira ngo wiheshe icyubahiro. Dukomeje gusengera abantu bawe muri iyi minsi mikuru ya Pasika, komeza ubibutse mwami, ubibutse imibabaro yawe kandi ubibutse kuko iyo mibabaro ariyo yatumye tuba abana b'Imana. Urakoze Yesu kuko twumva amashimwe n'icyubahiro no guhimbazwa bibi byawe iteka rwose ku bwa Yesu. Amen. Amen.